kubera se kadashaka ko tuhaba ngiye ibintu biri kumbera urujisho se yabadashaka abantu agakora ibi ngibi ntiyabinyuza mu buryo buzima burya kumbi burya Diane yarashatse nawe waragiye umukora kujyana nawe uracyakunda iby'isi usibye iki ngiki nahari aha Paulo wazabimbona ariko noneho karavera ranzikije nakubwiye ngo nera tubane ndeke kuba ngenyine usibye iki ngiki nahari aha Paulo wazabimbona ariko noneho karavera ranzikije nakubwiye ngo nera tubane ndeke kuba ngenyine dusubire mu rukundo rwacu oya ntacyo ntemeye ubu ngubu kuva icyo namaze kukibona ubu byose byarangiye ngomba kuba hafi ahangaha noneho uriko nibyo bya Paulo ubimbi nibya Paulo bizaboneka ari ubu bya Paulo bimpe kuko iby'inzu by'ubu byarangiye ako se kuki watumenje no gucarura arugi iyo bimbwira na kare ubwo rero nari nakuretse ngo ndebe ambo iki cyo nta kibazo ubwo ndacyakiriye ubwo ngubwo reka tubifate gutyo gipapuro ndakibonye none igisigaye ni ibyanjye n'intambara ngiye kwirwanira nabo agasuzuguro buri akararangiye ka mama Diane turagaca ahubwo ikintu ngiye gukora uzi icyo ari cyo umva ntibene wanyu ariko bagira ubugome cyane ariko si makuru hari ikintu ntakubajije ubwije ukuri ibi bipapuro wabibonye ariko karaveri nawe umva ukuntu ibi bipapuro nabibonye nagiye kwa mama Diane rigabura yari inshuti yanjye yari inshuti yanjye rwose nagiye kwa mama Diane nsanga ntabwo hakinze nsanze hadakinze sinzi iyo yari yagiye njya mu nzu mbona ibintu bifite agaciro ari ibi bipapuro ndafata ibipapuro reka mbimufatire mbimubikire nzabimuha nyuma ahubwo ariko nyuma yaho mbona nyitwayeho nabi nkajya mbona kusuzugura nkabona nciye amazi nkabona sinzi ibyo arimo nanjye navuga ati cecekeresha ni wowe uri kunsuzugura nanjye ibipapuro mbiryama uziko iki kintu noneho kintangaje ubwo waragiye usanga ntawe uhari winjira mu nzu ukuramo ibipapuro byonyine se nibyo nabonaga bifite agaciro ambo ntacyo na mama Diane namaze kumubwira ko atazigera yongera gutekereza hano ko ninza atazanayigarukamo ubwo ibintu byo ndabyigaruriye wenda ntazabura guteza amahane ariko mu bigaragara byo cyarangiye ahubwo reka sheri nkubwize ukuri ikintu inama ngiye kukugira kiriya nzu ya mama Diane tuyishakire umukiriya ubikodeshe nubwo bajya baduha n'icumi twibere hano tube hano uzi ko ari ibyo wamugana nuko dufaranga hari icyo twajya tumfasha hari ikintu kikadusayidiye aho buriya nubwo baduha icumi tukayafata none ibyintu se ko ntanabimenyereye umukiriya se ndamubona abakiriya ni aka kanya ibyo nta kibazo ntabwo nabura kubyemera rwose we naho uri bumwumve wambwira ngiye nkayitanga umugani byanamfasha nkagenda mbona n'amafaranga yo guhingisha na hariya urakoze rwose icyo nta kibazo umva rwose umva tuzarubana muri ibyo byo nta kibazo ibyo ngiye ibyo ntacyo cyari kimpangayikishije byari ibipapuro yewe urekerera reka ataraza akazaza nta kibazo rwose icyo cyo ndacyemera twibera hano iranze tujye tuyikodesha iduhingire ahubwo aya ibyo nta kibazo amakuru karame noneho rero urabyumva sindi busubire hari ahirike wowe genda ushakisha uburyo uteka noneho turye noneho ku mugoroba uze gushakisha uburyo ki wambonera umukiriya noneho afate hariya ahantu
ntibizarenze ejo ko ndi gushaka ari amafaranga kuyakoresha byamfasha ngiye abantu bino ntabwo mbamenyereye n'amafaranga y'amanyarwanda bura ntabwo nyazi neza narayibagiwe ntugire ikibazo nzabigufasha wowe ubimfashemo noneho bona amafaranga yo kumfasha icyo ndi buze kuya mbese nagombye guhita ko ntangiza ngahingisha hari ahantu hose erga nubwo nanjye nzajya nanabyikorera numbonera n'umuntu ushaka nakazi nawe ubite kumunzanira harimo mu bikorwa byinshi nagombye gukoresha mfite udufaranga dukeya natwo ndongeraho ariko ubwo ndikumva meze nabi urareba uburyo wabigenza reka ndebe ikintu nakora ndebe ko nashyira inkono kuziko uteka ariko ibyoroshye bitaza gutinda oya ndateka kutworoshye uteka ibikomeye kuko urumva ni ibintu byihutirwa ubaye ufite nk'agatoki kabona wenda n'utwo turayi urangiye nikundira imvange nkunda imvange yewe uburyo ari byo wenda wadarambanya uburyo bitari buze kutinda mbereze na ka karadiyo kanjye mbe niyumvira amakuru ndi kubona ntaguma hano gutya gusa nta kibazo mutima umuntu ujya imbere y'Imana ugakomanga urugi ushaka kureba Imana kandi n'umwana muto azashaka gusenga mama twari ndikara reka dusabe tugire ibyo tujya gukora uri Imana ikomeye uri Imana igira neza urera urakiranukanya guhora ku ngoma n'ukuri Imana tuje imbere y'ubwiza bwawe ntatu turi cyo turi abana b'abantu twambaye umubiri n'amaraso mana reka udufashe muri uru rugendo reka utubere maso Kristo reka utugirire neza nyaguhora ku ngoma n'ukuri Imana duhura n'ubucantege byinshi muri uru rugendo ariko reka ujye uba ari wowe kutubera n'ukuri ingabo idukingira n'ukuri turakubita hasi Satani n'abadayimoni mu izina rya Yesu imyuka n'abadayimoni turambiza mu izina rya Yesu turafatanya ibitavuga Imana mu izina rya Yesu reka utugirire neza nyaguhora ku ngoma reka uzamure ibendera ryo gukoresha ku buzima bwacu reka n'ukuri utugirire neza nyaguhora ku ngoma n'ukuri Imana reka uba ari wowe kwigaragaza n'ukuri mu buzima bwacu turi mu buzima bugoye turi n'ukuri Imana dufite ibibazo reka uba ari wowe uturengera reka n'ukuri Imana uba ari wowe uzamura ibendera ryo gukoresha mu buzima bwacu reka n'ukuri Satani reka kuzunguza umurizo ku buzima bwacu twishima hejuru wowe teka nyiringabo n'ukuri nugira icyo ukora tuzagushima nugira icyo ukora n'ukuri tuzakuvuza n'ukuri Imana tuzakuririmbira tuzakubyinira reka n'ukuri ubare kutubera amaso kandi utubere n'ukuri ingabo idukingira uwera wa Isirayeli Imana n'ukuri dusengeye n'abarwayi bari mu bitaro kwa muganga dusengeye imfungwa dusengeye abafite ibibazo bitandukanye ndetse n'abafite ibibazo nk'ibyacu nk'ubi ntubirengagize n'ukuri mukunzi mwiza n'ukuri nyaguhora ku ngoma turacyasenga turacyari imbere yawe reka ukomeze utubere maso reka ukomeze utubere byose n'ukuri reka ujye umana mu mayika bamanuke n'ukuri kutuguze n'ukuri reka bajye batuzenguka nyaguhora ni Imana ikiranuka kandi uri Imana ikomeye n'ukuri tuzi ko utari bayari ntabwo uri daboni uri Imana yera kandi uri mubyari reka utugire urusaku rucye urusaku rucye hasi ibitaro gutera abana banjye dore uko kareba icya mbere nari nabije kwicara muri izi ntebe muri kumva mwambujije gusinzira ijoro ryose muri kuroga muri kuraguza muri gutekera ahantu hashinzwe iki ndababaza none se mukecuru gusenga si byiza nta soni musenga musenga iki muzajya mujya gusengera mu birunga mujye gusengera n'ahandi ndeba nubwo ku bana banjye si ubwo turya imana akansiro narakwiyamye narayamye nakose mukecuru nakubwiye kutazongera kunyicarira mu ntebe z'abana urumva ubundi mwaturutse mwabuze aho muri mwandurukira imazi mu nzi si ubundi mwameza mwandurukira iwanyu ndabaza mwamuze iki iwanyu mukecuru ni nyoko narabihanije narabiyamye igihe ibi ni byo biboshya ntasoni aha ni kwa bedi nanjye si ubundi wamuze iki mukecuru wamuze iki mu rugo rwawe
ndakubaza wa cyacuwe wiri gutora muri zindi wakunze iki wabuze ibikorwa wagize ute ese ubundi ni biki byakunze bakuvunye roga basuvunye uri mu mabare wakoraga iki mu mateshwa nkayo ndabiyamye muri zindi narabiyamye dore ko kabakande wajituza tukumbika hata nzumvikana ko ndabanze simbashaka muri ubu bugo narabiyamye narabiyamye haruka muri izo he uramubaza icyo yavuze mwabunze icyo bahunze n'icyo yavuze kandi ubwo nk'umwana wanjye nabyaye na kwisa mezi cyenda ariko nababwiye ariko bamisha kubyara mama we ntabyaye yabyaye iki se ko yagiye kirungu mwe rwamumaga ubundi nuvuga ikintu mwabunze wanyu uribwa ibise ibi ni icyo mwabukangisha haguruka bwa winteri mu winteri muwe imwe akavugira ikintu kwemereye cyo nzamujyana ariko ibirukoze umbabe utazabyicuza we nango nzabyicuza ariko narahubutse kandi azakora zikari we mama we ndakwinginze sibyo azakora zikari we mama kandi nazigira amenya yuko ngiye nageze mu buta ndakwinginze n'ukuri ariko mbabari umbwire yuko uzava muri aka kazi ntabwo ibi bintu wazabi ni ibi ntabwo byazavamo uri muri arizwa n'iki ntacyo ubona igihe tumaze imyaka 20 yose nta mwana koko wowe urumva nta kibazo dufite muri uru rugo mukama wange embese embese banange ere ka kugira igihe nuko komeza ukoresha umuntu urumva neza hama wa mama wawe yarapfuye none ni igihe nyuko gihe wakureze urumva undi mama wumbaza ni uwo utigeze ubonana mbere hose ahubwo ahubwo kugenda ufata ibira byombi genda ubifate byose gira vuba kuko turi kwitegura no kugenda tugasubira mu Rwanda gira vuba nta soni yabwira nyine se nibwo twenda kwa doctor utemeye gira vuba ariko naje kwigendera ngiye basubashatse ndi mugore seriye akabije umwana kuna nawe mugore umwana cyane mukuri nimerera mukuri ibyo bintu nabo byivugiye nta kibazo seri mukuri ushaka undi mugore ndatekana n'umwana yanjye ye mukuri nyemerera ushaka undi